muraho neza nongeye kubaha ikaze ku muyoboro wacu wa YouTube channel aho dukora ibiganiro bikwereka uburyo ushobora kuba wakorera amafaranga muri cryptocurrency akenshi cyangwa si inshuro zose bitagusabye gushora ndetse haba hari n'uburyo bwo gushora tukoreka website wakoreraho udufaranga duke tutari utwo gushora byanya by'ahubwo ari ukugira ngo ubone network fee cyangwa se gas fee abazi bya cryptocurrency murabizi hanyuma rero uyu munsi nago ndivuze gutenda sindanyura iburyo cyangwa ibumoso kuko mfite ibintu byinshi byo kugusobanurira muri iyi mining boot n'ubundi yitwa coin chance aho rero ngiye kubikubwira hakiri kare kugira ngo nawe ube waza uyijoining kuko ubu ngubu iri narebye kuri roadmap mbona iri muri second stage yitwa TGE TGE ni token distribution event hanyuma mu minsi iri imbere nayo hakaza hazabaho pre-serio ikindi kintu cyatumye nyizera nuko yahuje ibintu bitatu social media gaming na bootfy muri make iyi boot ya coin chance abantu bayiri inyuma cyangwa aba developers bayo na abantu nubundi basanzwe bakora ibintu bya ma games yego birumvikana rero ko iyi project ari nziza cyane udakwiye kwicikwa kuko yakozwe n'abantu baraho bazwi cyane ko nubwo tuzi hamuta combat nubwo ishyigikiwe na notcoin notcoin nayo ikaba ifitanye isano na telegram ntago tuzi mu byukuri abayiri inyuma ari bande ariko iyi coin chance ngiye kukwereka kuri inshuro yo abayiri inyuma cyangwa se aba developers bayo na abantu n'ubundi basanzwe bakora ama games hanyuma rero nago ndi butinde uraza kunyura muri video description hanyuma rero iyo unyuze muri video description ugafungura link tuba twashyizemo ihite gutwara kuri telegram telegram ni urubuga rukora nka whatsapp aho rufitanye isano na mining ziri kubera cyane kuri telegram kuko inyinshi zishingiye kuri not blockchain uretse iyi ngiyi nabonye yego iyo nago ishingiye kuri notcoin nago no gukonekta aho wallet tuzakoresha solana blockchain hanyuma reka twihute tuze hano kuri start nawe niko wazaba ubikora hanyuma turahita tuza hano hari start nawe tuze kuri start ubundi nkwereke uburyo bwinshi bugiye gutandukanye iyi video ishobora kuri buze kuba ndende gusa muri hangana kuko ndavuga ibintu by'ingenzi gusa hanyuma rero ni gutya tugiye gutangira link irimo gufunguka reka dutegerezeho gato cyane ifunguke neza hanyuma ndahitanza hano mwereyiminge iyi joining bonus ingana n'ibihumbi ijana ahandaza no kuri gerir cyangwa se gariri hanyuma uri kubona ko hano ku ubugomba nyine kujya uza ugakola daily check ni kugira ngo buri munsi uje ubona daily reward hanyuma ngiye kuza hano nyine kuboni ku munsi wa mbere ngiye kuza hano hari gate izi coin uri kubona ko nazibonye hanyuma hano uburyo bwa mbere bwo kugira ngo ube wabona izi chance coin kuko iyi boot yitwa chance aha ba developers bayo nakubwiye ko ari abantu basanzwe bakora ama games ndetse bakaba barakoze iyi boot kugira ngo bahuze bya bikorwa byabo bya gaming n'imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibyitwa bootfy hanyuma uburyo bwa mbere ni tap tap ani murabizi ego uko ugenda ukora tap bagenda baguha izi coin hanyuma muri hangana ho gatoya tap tap hanyuma uburyo ushobora gukoresha kugira ngo ubone izi chance coin nyinshi uburyo bwa mbere no bwitwa booster tugiye kuza hano twirengagiza ibi byose tuze kuri booster gusa nabyo ndaza kubigusobanurira booster ya mbere ni yitwa merity tap igura coin 200 reka nyigure hanyuma iyo uyiguze ego umubare wawe wa tapping uriyongera muri hangana reka nsubira inyuma ho gatoya nari nsubiye inyuma inshuro ebyiri hanyuma uri kubona ko ninza kuri tap noneho barama
token ebyiri. Aha ni ibintu byumvikana, ndetse muri kubona ko energy zigenda zigabanuka, gusa nanone ushobora gukoresha intoki nyinshi ukajya ukoraho inshuro nyinshi zishoboka kugira ngo nyine ubone coin nyinshi mu gihe gito. Ushobora gukoresha intoki nyinshi nk'uko muri kubona ndi kugenda nkoresha intoki enye, hanyuma reka nkore vuba vuba kugira ngo iyi energy yose nyi konti ya minguri kubona ko nyimaze. Reka ngaruke hano kuri booster, ushobora no kugura iyi yitwa power up. Reka tuyigure turebe irabira dutwara coin 200, hanyuma nituyigura biragenda gute. Turaza hano kuri drip, ntago turi bwongere gusubira inyuma. Uri kubona ko noneho ya energy yacu yari 500 ihise iba 1000, ubu nyine ni ugutegereza ikajya yuzura 1000 kugira ngo ugiza utapinge umwanya munini. Hanyuma rero mu mera z'iyi video ndaza kukwereka uburyo wakoresha ukajya ubona izi coin bitagusabye gutapinga. Abantu mwe benshi ndabizi mukunda passive income, niyo mpamvu ukwiye gukora kuri like hanyuma ukaza no kureba iyi video kugeza kumera, kuko nyine biraza kugufasha kuba wakongera token zawe, ibyo bikazagufasha kuzabona amafaranga menshi. Hanyuma rero reka tugaruke kuri booster, uri kubona ko hari n'iyi yitwa refill speed. Iyi ngiyi ikintu igufasha ituma za energy zawe ziba restored mu gihe cyihuse, kuko uri kubona ko ugenda ubona 1 energy kuri buri segonda. Hanyuma rero iyo uguze iyi boost igufasha kuba wabona ziriya energy mu gihe cya vuba vuba. Reka tugaruke kuri drip nyuma yo kuyigura, uri kubona ko noneho iyi energy ntago turi kugenda tubona energy imwe kuri buri second, uri kubona ko byiyongereye. Reka tugaruke kuri booster hanyuma turebe n'iyi yitwa dripping boot, gusa biradusaba 200 bya coin kandi mu byukuri nabyo dufiteho. Iyi rero nago tuzayigura ku nshuro ikurikiyeho. Hanyuma hani yitwa dripping master, aho uba wemerewe kuba wayigura inshuro 3 ku munsi. Izi booster uba wemerewe kuzigura inshuro 3 mu munsi umwe cyangwa se mu gihe kingana n'amasaha 24. Reka tugure iyi yitwa dripping master, uri kubona ko bari kutubwira ngo multiply your drip income by 5x for 20 seconds. Nk'uko bishatse kuvuga iyo uyiguze hariya ukajya gutapinga bagukubira inshuro 5 ubona 5x mu gihe kingana n'amasegonda 20. Icyiza cy'iyi nuko ari ubuntu, nago bigusaba coin kuyigura. Hanyuma uri kubona ko ndi kubona coin 10 kuri buri tap. Hanyuma uri kubona ko nago iyo uguze iriya dripping master nago nyine izi booster zindi bazikontaho, kuko babaye bazikontaho ubona akabaye kuba ndi kubona coin 20. Yego, ushobora rero nk'uko nabivuze kugura iyi dripping master inshuro 3, ubu nyiguze ku nshuro ya 2 amasegonda 20 narangira ubwo biraza guhagarara. Hanyuma reka nongere nze ngure iyi yitwa power refill. Yitwa power refill yo ihita yuzuza nyine za power zawe mu gihe gito. Uri kubona ko nayo ni ubuntu, uri kubona ko hano power ihise yuzura 1000 ku 1000. What happens? Ego, uri kubona ko iyi yitwa power refill yo ihita yongera ikuzuza za power zawe, ngira ngo ni ibintu byiza. Hanyuma reka tugaruke kuri booster turebe n'iyi ngiyi ayamuhia, turebe uko bimeze. Hano nyine ayamuhia nukuza nyine ukajya muri iyi boot ugakora daily check-in, aho nyine bagenda baguha coin
cyangwa se token zitandukanye. Hanyuma ubu buryo bwa booster ngira ngo ndabushoje. Yego, reka nze kuri iyi task button mwereke uburyo ushobora gukora task zitandukanye bakaziguhera coin. Hanyuma ushobora kuza ukajoininga Telegram channel yabo ukanda kuri iyi button. Hanyuma namaze kuyijoininga, niyo mpamvu ndaza hano kuri check, ndategereza amasegonda 30. Hanyuma mu gihe nyategereje reka mbafollowinge kuri X cyangwa se kuri Twitter kugira ngo nabwo bame izindi coin. Ndaza hano kuri follow, uri kubona ko nakubwiye ko iyi mining boot yitwa chance. Hanyuma ubu nyine ndaza hano mba following, nimara kuba following nsubire kuri mining boot, hanyuma mite nkanda kuri check, hanyuma naho ndategereza amasegonda 30 mite mba subscribing kuri YouTube channel yabo kugira ngo nabyo babimere coin. Uri kubona ko mu byukuri iyi mining boot cyangwa se chance for chance iracyari cyashya bitewe n'uko uri kubona ko igifite aba subscribers bake cyane 1056. Hanyuma hamta combat yo kugeza ubu hamta combat ifite aba subscribers hafi 330,000. Hamster Combat ni project iri popular cyane ndetse bitanga icyizere kizaduha amafaranga menshi kuko byonye n'amafaranga bari gukorera kuri YouTube bari gushyiraho video mu gihe kingana n'isaha imwe ikabirebwe na 20,000,000 bari kwinjiza amafaranga menshi. Nayo niba utari joininga waza kureba video twakoze nyinshi cyane zivuga kuri Hamster Combat. Hanyuma reka nsubire kuri Telegram mining boot cyangwa se chance drip, hanyuma nze hano checking activity, hanyuma hano reka ngaruke nkande kuri check. Ndabona ya masegonda yarangiye, uri kubona ko congratulations you have successfully completed the mission. Ngiye gukora claim ya token zingana n'100,000 ndetse na hano nze nkore kuri check congratulations hano barami 50,000 babimaye. Reka following coin market cap, iyi ni exchange cyangwa se uru ni urubuga rugaragaza agaciro ka kama coin. Yego, reka nze mba following, ndi kubona biri gutinda kandi nshaka ko iyi video itaza kuba ndende bitewe n'uko ndi gusobanura ibintu byinshi. Gusa ariko nawe udafite akazi cyangwa se ugafite ariko ukabushaka n'ubundi kongera uburyo wabona amafaranga, mara nkubwira ko hari company ikora ubuvuzi bukoresheje imiti y'inyunganira mirire cyangwa se uburyo bwo kwirinda, dore ko izo nyunganira mirire n'umuntu utarwaye abazikeneye ishobora kuba yaguha akazi. Iyo company dukore Remera ku Gisimenti, wazamvugisha ukazi ukadusura tukagusobanurira uburyo wakorana n'iyo company ukiteza imbere mu buryo bugaragara. Hanyuma haba amahugurwa atangira buri saa yine za buri munsi, hanyuma wamamagara cyangwa ukanyandikira kuri WhatsApp nkakuyobora aho dukorera. Hanyuma reka nkande kuri follow, hanyuma go, uri kubona ko nyine ari byiza kuba iyi coin chance iri kuri coin market cap, hanyuma biransaba gukora account. Ndaza kubikora nyuma kugira ngo video ye kuba ndende, reka nkore check hano kuri YouTube. Aha, congratulations coin 50,000, reka nkore check hano turebe. Hanyuma ndaba following kuri Instagram, izi task zindi zisigaye reka nzazikore ku munsi ukurikiyeho kuko icyo mba ndi kukwereka ni tutorials. Hanyuma hano twahavuye, reka tuze hano kuri referral system turebe uburyo ikoramo. Hanyuma hano nta kintu bakwereka, gusa urakopy link ni uraza gusanga muri video description. Gusa ariko niba ari kutwereka nyine yutumi y'umuntu baguhemba gute, ariko nabyo nyine barabiguhembera. Reka tuze hano kuri start, nicyo kintu cyonyine gisigaye. Uri kubona ko hano bari kutwereka
total share balance ni biliyoni zingana na 68, total drip, total priors, drip bamaze gutanga cyangwa se drip ni izi token nyine za coin chance ni izi zingana gutya, hanyuma ikaba ifite abakinnyi cyangwa abantu bayikoresha bangana n'ibihumbi 293,073, ikaba ifite abantu bayikoresha buri munsi badasiba, abantu bakora daily check-in buri munsi bangana n'ibihumbi 37,977, ndetse ikaba ifite aba priors bangana n'ibihumbi 96 bahora online cyangwa se buri gihe baba bari online. Hanyuma ngira ngo ni ibyo ngibyo, ego nagusobanuriye buri kimwe. Ndabona n'iyi video itabaye ndende, iminota 17 nago ari myinshi. Hanyuma rero umuntu wanjye ndagusaba gukanda kuri like nyaboneka, kuko uri kubona ko bidufata umwanya munini tukigomwa ibindi twakabaye dukora kugira ngo tubagezeho amakuru y'uburyo mwabona amafaranga. Naho utamu yindi video ndi kubategurira, Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao, mujye mwibuka kureba na video zindi tuba twarabakoreye ziri kuri YouTube channel. Imana ikomeze ibarinde neza cyane, naho utaha amahirwe masa. Ciao ciao.